Yes, ikaze na none kuri channel yacu Inyago News. Turagarutse tugarutse tubashimira buri wese mwakoze subscribe, abakora like n'abasangiza abandi ibiganiro byacu. Reka uyu munsi tuganire ku ifunguro rya Gasana. Gasana Emmanuel wakoze mu nzego z'igihugu, mu nzego zo hejuru mu mirimo itandukanye. Ejo urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare rwemeje ko akomeza gufungwa iminsi 30 y'agateganyo. Kuko urukiko rw'ibanze rwemeje ko ayifungwa, ruvuga ko rumukurikiyeho ibyaha bikomeye bihanishwa hejuru y'imyaka ibiri ryo ku mategeko bateganya ko agomba gufungwa by'agateganyo. Ntiyishimiye rero iki cyemezo cy'urukiko rw'ibanze, ajuririra urukiko rwisumbuye rwa Nyagatare. Ibyo byo birasanzwe, biranazwi kujurira. Ariko ikibazo gihari, mwagiye mureba uburyo afatwamo, uburyo azanwa ku rukiko, uburyo bamurinda gufotorwa abacungagereza, abakozi ba RCS. RCS rero twaganiriye itubwira kuri biriya bintu, itubwira kuri ziriya special care bamuha zituma batamufotora, zituma agera ku rukiko mbere, kuko murabizi ko nta muntu uramubona aza ku rukiko. Abanyamakuru bagerageza kuzinduka ngo bahagere kare, ariko bagasanga yaha batanze ubujo bwo kongera bakazinduka mbere y'uko bari bazindutse ubushize, nabwo bagasanga yaha batanze. Ese ibyo byose RCS ibivugaho iki? Kuvuga ngo urwego rw'igihugu rw'abacunga gereza. Ariko kandi mbere yuko twibaza iki kibazo, twumva n'umuvugizi w'uru rwego rushinzwe kurinda abantu bafunzwe. Kera babitaga abagororwa cyangwa imfungwa, ariko ngo bitwa abantu bafunzwe mu itegeko rishya. Reka tumaze twumve Perezida Kagame avuga ku birebana n'abantu bashobora kuba hejuru y'amategeko. Avuga ko ibyo ngibyo mu Rwanda nta bihari, asaba abacamanza aherutse kurahiza barimo abacamanza bo mu rukiko rw'ikirenga n'abayobozi mu zindi nzego zifite aho zihuriye n'ubutabera, kuba icyo gihe yarahiraga umuyobozi wungirije w'urwego rw'igihugu rw'iperereza RIB, umuyobozi w'ishuri ryigisha amategeko YRPD n'abandi. Umva uko Perezida Kagame yasabye aba bantu bari bagiye mu nzego z'ubucamanza gukora ku buryo nta muntu ukwiye kujya hejuru y'amategeko. Gutanga ubutabera batwibutsa ko nta uri hejuru y'amategeko, ndetse nabo ubwabo ntabwo bari hejuru y'amategeko. Mu buryo butanga ubutabera buri wese muri izi nzego zose agomba kukibukirwa. Ibindi rero byaba ari politiki mbi cyangwa byaba ari imyumvire mibi, ibyo ni ugwara tubirwanya. Uko Perezida Kagame rero turamwumvise avuga ko nta muntu ukwiye kujya hejuru y'amategeko, abibwira abacamanza. Ikibazo rero kiri ahangaha ni gute? Kuko twagiye tubona hano mu Rwanda abantu benshi bakomeye bafungwa. Hari n'abantu bavuga ngo gereza zo mu Rwanda nta soni zigira. Murabizi Pasiteri Bizimungu yarafunzwe nkiko zimuhanye ibyaha. Icyo gihe uburyo yazanwaga mu nkiko ni uburyo busanzwe, abantu baramufotoraga, abantu baramubonaga ko aje akaza akaburana, ibintu bikarangira. Haza undi Pierre Damien Habumuremyi. Pierre Damien Habumuremyi nawe wabaye minisitiri w'intebe imyaka 2 n'amezi 9 n'iminsi irenga, nawe aza gushinjwa ibyaha byo gutanga sheki zitazigamiye. Ariko nawe yazanwaga mu nkiko, abantu bamureba, abantu bamufotora, ibintu bikarangira bigakorwa neza. Reka tugaruke rero kuri Pasiteri Bizimungu ngo sinzi niba aka kantu katabamo. Ngo buriya ngo Pasiteri Bizimungu bamufata, murabizi hari abantu bakoranaga, kuko ntabwo bamufunze wenyine, hari n'abandi basigaye hanze nyuma baza guhunga ibibazo. Ngo Pasiteri Bizimungu ntiyemeraga ko yarara muri gereza ya Nyarugenge, kuko icyo gihe yari gereza ya Nyarugenge n'ubundi yabaga hano mu mujyi downtown. Icyo gihe ngo umuntu yaramubwiye ngo umushuti we aramubwira ati hafi ati humura, ntabwo warara muri gereza, ntabwo bishoboka. Ati hano dufite abantu badushyigikiye barahita bakora imyigaragambyo umujyi wose bawufate bakorekore. Noneho mubwira umugore w'umutwaye ati humura, ntiwirirwe ugira ibyo uzana, ntiwirirwe ugira ibyo uzana, ntuzane ibiryamirwa, ntuzane ibiki. Ati igihe ntabwo ndi burare murasohoka, ati harahita haba imyigaragambyo hano hanze. Igeze amasaha ya saa 10, saa 11, umugore ajya kumusura ngo aramubaza mbese bimeze bite hanze, nk'uko hari n'ubuhe abantu ntabwo baratangira kujya mu mihanda ngo bandikure. Ubwo arabwira ati va muri ibyo shategura urubanza rwawe, ibintu hano baragushutse, nta muntu hano wajya mu muhanda. Ako kari agaciyemo, ariko
kerekana ko hano abantu bagiye bafungwa usibye nabo na rusesa bagenda twaramubonye nabo yarazaga bakamufunga bakamufotora bakagira gute nubwo dutsiye nabo yari ikomeye nubwo atari umuntu ukomeye hano mu gihugu ariko nabo twagiye tubibona niba kuri bamporiki nawe abantu baraza bagafotora bakagira gute nubwo nabo bamporiki nawe byagoranye kugira ngo aya mategeko yubahirizwe nk'uko bikwiye ariko yaraje arafungwa akaza nubwo yaburanye ari hanze ariko urubanza rwe rwagiye rukurikiranwa n'abanyamakuru n'abantu bose mu buryo bwisanzuye ariko hano itegeko rivuga ko abanyamakuru bakwiye gusaba uburenganzira perezida w'urukiko umuntu ari buburanire mu abanyamakuru bashaka gukurikirana ariko hariya abanyamakuru bagiye basaba bandika mu masaha yemewe mu gihe cyemewe bose bagiye babyangirwa aha usibye kubyangirwa bagiye babyangirwa kuza gufatirira mu rukiko ndetse no mu mbibi z'urukiko naho bikagorana kuko mubona kuntu gasana abagenda ibi byose rero reka tubanze tubibaze umuvugizi wa RCS ntabwo ari cyo gusa turi bumubaze rero turanamubaza impamvu gasana aburanira Nyagatare afungiwe i Nyarugenge bibiri na mu bwa mbere umuntu akora ibirometero bingana kuriya agiye kuburana akongera akahava akagaruka umuvugizi wa RCS nacyo aragira icyo abisobanuraho amategeko rero bugiye amategeko atandukanye hari itegeko rivuga ko inkiko z'ibanze zaba ari zaho hose zishobora kuburanisha ibyaha byose ku ifungwa n'ifungurwa hatitaye ku ifasi yacyo kuvuga ngo urukiko rw'ibanze rwose rwakuburanisha ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ahangaho nta kibazo gihari rwose wabiburana aho ariho hose ariko ikibazo si kuburana Nyagatare ugafungirwa i Nyarugenge ibyo bintu byo birasobanutse reka tubanze rero twumve umuvugizi wa RCS ukuntu abisobanura noneho tugaruke dushyiraho agakirigishwa kacu oya ntabwo ari ihame ariko ubundi ihame ari ibishoboka umuntu aba hafi y'umuryango ariko kubera wenda impamvu zitandukanye hari igihe bidashoboka ariko ubundi ari ibishoboka umuntu wese burya aba agomba kuba ari hafi y'umuryango naho ibyo aho yaburaniye ibyo afungirwaho nta impact bigira kuburana se kuburana ibyo ngibyo ni ibisanzwe ajya yakitaba nk'uko bisanzwe akaburana none se buriya nari mbikuye ku rubanza rwa Gasana buriya ntibihindisha leta kuburanira Nyagatare aturuka i Kigali ibyo ntabyo nzi ntabwo ntacyo nabigusobanuriraho kuko ntabwo ari we gusa tujyanye mu nkiko kuko inkiko urukiko aho dutumirije umuntu twe icyo tuba dusabwa ni ukumugezayo kandi inshingano za leta n'ubundi ikindi umuntu yakwibaza kumva batwara mu buryo butandukanye ibyo biba bitewe n'iki n'umuntu ku giti cye cyangwa ubu bishatse kuvuga butandukanye gute twamujyanye mu modoka ye bwite cyangwa ni RCS ni RCS ariko protokole ziba zihari zitandukanye nizo tubona ku bandi kuko twagiye tubona abandi bantu bafungwa ibyakorerwa ni byo bikorerwa n'abandi bose imodoka ni RCS abakozi bamuherekeza ni aba RCS nta kindi kintu cyihariye kirimo kuko tubona se iyo bigeze igihe cyo kumufotora ari ukuntu biba bitandukanye n'abandi ntabyo nzi ko ntarindi wenda niba wari uhari simbizi ntabwo mbizi uko byagenze ntabyo nzi ari amasaha se ubwo abantu bavuga hagerera niko biba bimeze cyangwa ariko ngira ngo ibyo ari byose ibyo wambajije byose nabikugusobanuriye nako umuvugizi wa RCS ati ibyo bintu muvuga ngo bya special care ntabyo nzi ntabwo nari ndi mu rukiko kuko iyo mba mpari naje ku rukiko nibwo nari kubona ko kuko bacunga gereza cyangwa abantu bafunzwe banze kumufotora Gasana ariko ngibi ngira ngo abantu bose barabibonye ku cyo gufungirwa i Nyarugenge akaburanira i Nyagatare muracyumvise nacyo kuna gisobanuye ati ihame rivuga ko umuntu ashobora gufungirwa hafi y'umuryango we hafi y'umuryango ngira ngo iki ngiki nicyo rero umuntu yatindaho nawe uri umuntu kuko Gasana ndabyibuka mu rukiko rw'ibanze aburana yavuze ko afite indwara zidakira akeneye kuburana ari hanze kugira ngo abaganga bakomeze bamwiteho ariko nanone kuko tuzi mu Rwanda
amagereza yaho magororero yaho kuno yubatse no kunakora ibyo ntago navuga ko yari ingingo ifatika kuko barakubwira ngo nubundi leta izakwitaho iki ngiki rero nk'umuntu nk'umucamanza warura rukiko kuko nibo bategetse bajya gufungirwa Nyagatare bajya gufungirwa Nyarugenge muri gereza Nyarugenge ya Mageragere nawe yabaye umuntu aravuga ati se umuntu watubwiye ko arwaye ufite indwara zimeze gutya nubundi gereza irimo facilitation nzima irenze yegereye ibitaro bizima si Nyarugenge icyo cyo nuko nguko wagitekereza ko uyu muntu afungiwe hariya Mageragere abayegereye Faisal yegereza CHK n'ibindi bitaro bikomeye byiza bitanga serivisi zo ku rwego rwo hejuru by'i Kigali ukongeraho na kariya kantu ariko umuvugizi w'urwego yavuze ko amahame ari uko umuntu yegera umuryango we ubwo rero ni umuryango wa Gasana utuye mu mujyi wa Kigali nibyo koko iryo hame ryaruhahirijwe aha kiriya kintu rero cyo kudafoturwa nacyo akandi kantu umuntu yakwibaza barabose twabonye bafuturaga bagahokwa bande babamporiki babizi mungu tubibuke bose ni abasivile nta n'umwe wigeze uba mu nzego z'ibiturika ahantu barasa n'uwabaye mu nkiko atarabyoboye ku rwego rwa Gasana aha rero niho wahera wibaza uti Gasana imbaraga ze cyangwa umuntu ubwe bwakomeje kugira influence kuri bariya abantu kuko Gasana yayoboye igipolisi ayobora inzego z'iperereza mu gisirikare icyo gihe zitwaga DMI rura rwego ubundi rugizwe n'abandi icyo ngicyo nacyo wakibaza nubwo gereza itatanga amategeko ubuyobozi bwa gereza ubu ntiyashyiraho akantu ke ku bantu bamurinze akabwira ati we bose baba bamuzi bazi influence bazi aho yabayoboye bafite naho bahuriye yarangwa rero kuri Gasana ni icyo ngicyo umuntu yavuga yasobanura ku kuba aburanira Nyagatare agafungirwa Nyarugenge ubu ngubu rero atangiye iminsi 30 atangiye iminsi 30 y'i Nyarugenge iminsi 30 icyo wayimenyaho ubu ubushinjacyaha nibwo bufite inshingano yo kurega tukwibutsa ko muri iminsi 30 abagomba kuyikora akaburana nta nubwo perezida wa perezida wa Repubulika ufite wemerewe gutanga imbabazi ubu ngubu yamuha imbabazi ataraburana aguha imbabazi ku cyaha cya guhamye ubu ntabwo yamuha imbabazi ataraburana reka rwo gukomeza ubu ngubu rero nende kukubwira ku minsi 30 impamvu udashobora kumenya agaciro ka igihe imarara ubushinjacyaha bufite nibwo bufite inshingano yo kuregera urukiko ukagaragaza ibimenyetso bishya uti bigenda bite rero aya mezi atandatu ashize ubushinjacyaha butararegera urukiko wowe ufunzwe by'agateganyo iminsi 30 uhita ujya ku rukiko ukarusaba ko kurekura kuvuga ko ubushinjacyaha bwanze kukurega ariko nanone ubushinjacyaha hano amategeko abuha room cyangwa se icyumba cy'ubwinyagamburiro kuko mbere y'ayo mezi atandatu bushobora kugenda bukandikira urukiko cyangwa bukabwira urukiko ko bwongera igihe cyawe cyo gufungwa kuko ugishaka ibimenyetso ariko nanone ku bantu bakurikirana imanza abenshi bakurikirana ibintu by'ubutabera ahangaha bushobora kuzasanga umuntu aragiye arafunzwe ayo mezi yose ngo afunzwe by'agateganyo kuko byasabwe n'ubushinjacyaha urukiko rukabyemera ariko n'ubundi wagaruka uje kuburana mu mizi nyuma y'amezi atanu cyangwa ne cyangwa umwaka bitewe n'uko byagiye bigenda ugasanga ubushinjacyaha nta kimenyetso gishyashya bwazanye ibimenyetso mwaburanye bwifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ibyo byagaragazaga ni bya bindi nta nakadomo ukiyongereyeho ukibaza uti kuki ubushinjacyaha buhora busaba gufungwa by'agateganyo tugaruke gato hari umuntu wibajije ati kuki Gasana bamuzindura saa kumi n'imwe akaba ageze ku rukiko undi arabaza ati wowe uri Gasana kuko umuntu aramubaza ati iriya ntabwo ari toca bumukorera urarumbwira ati wowe uri Gasana ugahitamo kuba gufotora kugenda izuba riva abanyamakuru bose bagufotora abantu bose utambuka bavuga ati dore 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 no kukuzindura mu modoka ukagenda usinziriyemo ukava i Kigali za saa munani saa cyenda ukagera Nyagatare ukaburana nta muntu uzi uko wahageze wowe wahitamo iki kugenda bakagufotora cyangwa kuzinduka ku muntu hagatsa nabo wa IGP ufata ifoto ye iburyo ukahashyira yambaye ipeti rya general mu gisirikare ibumoso ukahashyira ipeti rya CG cyangwa commissioner general wa polisi hagati ukahashyira ifoto yambaye roza ibi bintu Gasana yarabyanze gusa hari n'abandi bibaza bati ese izi nzego
zimurinze izo nta mafoto zifite we yambaye rose yaba ari muri gereza imbere yaba ari mu rukiko kuko nabo barafotora bagira public relation akiri igihe cyose bashaka kwisohora bazayisohora ariko kugeza ubu ngubu ataraburana kugeza ikindi gihe azagarukira mu rukiko ifoto ya Gasana garagara neza ari mu ipingu ari mu iroza kugeza ubu ngubu iyi foto iracyari biracyakomeye kuyibona ibyo rero nibyo bya Gasana twari tugize ngo turebere impamvu aburanira Nyagatare agataha Nyarugenge impamvu banga ko afotorwa nawe ukabona ko n'inzego zabigize mu ruhare zimuhishahisha nawe ubwo yihishahisha ariko bakabimushyigikiramo twumve icyo izi nzego zibivugaho urwego rwa rumurinze ari rwa RCS mwumvise icyo rubivugaho gusa nakubwiye ko hari n'abantu bavuga ko uko yaba yarabanye n'abapolisi n'abasirikare n'abacungagereza igihe yari mu nzego zabize igisirikare zabize igipolisi nabo ubwabo amarangamutima yabo cyangwa umutima wabo nabo wumva ubusabe bwe cyangwa nawe akaba yakongera akabategeka bajya bavuga ngo ntabwo umuministri uba uri koti reka tubashimire tubasaba gukomeza gukora subscribe gukanda like ndetse no gushyira muri comment mu mwanya wanyu ibitekerezo byanyu ndetse ibiganiro byacu mukabisangiza n'abandi batabashije kubibona mukomeze mugire mpera z'umwaka nziza.